wizihizwa buri mwaka tariki ya mbere Gashyantare tariki ya mbere ukwezi kwa kabiri ariko nk'uko ubizi mu ntwari z'igihugu dufitemo ibyiciro byinshi kugeza ubu ngubu mu ntwari dufite zigera kuri 54 harimo abo bari abanyeshuri b'Inyange bakoze ibikorwa by'ubutwari bakiri bato ari abanyeshuri biga mu mwaka wa gatanu n'umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye iyo banabikora muri context munsi y'amateka yacu ya vuba ahangaha muri 97 muzi ko muri 94 habaye jenoside yakorewe abatutsi ndetse Inyange by'umwihariko kiliziya gatolika ya Nyange bayiciramo abantu benshi cyane ishuri rya Nyange rero naryo ni ishuri rya kiliziya gatolika ubu ngubu kandi rituranye n'iyo kiliziya gatolika muri 97 twari dufite intambara ibitero by'abacengezi cyane cyane mu majyaruguru y'igihugu baturukaga mu kitwaga Zaire bivuga rero ngo n'umburi ya bice bya Nyange uzamutse ruguru ku ishyamba rya Mukura hari abacengezi baza gutera kuri iryo shuri muri 97 igikorwa bakoze rero cyari igikorwa gifite ibisobanuro bifatika bikomeye cyane mu mateka y'igihugu cyari kigezemo muri icyo gihe kandi bari urubyiruko bari abanyeshuri bakaba baratanze rero urugero rwiza rukomeye cyane ku rubyiruko rw'u Rwanda ku banyeshuri ku bakiri bato biza kugaragara rero yuko kubera icyo gikorwa bakoze muri 2001 bashyirwa mu ntwari mu rwego rw'intwari z'igihugu n'icyemezo kirafatwa yuko ku rwego dukoreraho ku rwego rw'akarere ndetse bafatanyije n'ishyirahamwe abakiriho bakoze muri abo banyeshuri ko twajya twizihiza ubutwari bw'abo banyeshuri tukanibukiranya amasomo dukuramo bikadufasha kwigisha urubyiruko n'abakiri bato bikababera urugero rwiza niko kuko rero buri mwaka twizihiza uwo munsi ariko umunsi w'intwari z'igihugu baba warizihijwe tariki ya mbere Gashyantare 18 Werurwe rero dukora icyo cyihariye cy'abo banyeshuri ariko tukagendera nanone ku nsanganyamatsiko yemejwe y'uwo mwaka mu rwego rwo kwizihiza umunsi w'intwari z'igihugu uyu mwaka rero twizihije uwo munsi tugira n'insanganyamatsiko niyo dukoresha n'ubu ngubu twibuka ibikorwa by'abanyeshuri b'Inyange bigakubitiraho rero ko uyu mwaka kubera icyorezo cya coronavirus covid-19 imihango twari dusanzwe dukora itazakorwa kugira ngo tutongera guhuza abantu benshi cyane yenda hakaba harimo uwanduye akaba yakwanduza abandi ndetse biri mu mabwiriza mu byemezo byafashwe ku rwego rw'igihugu dusanga rero tuzawizihiza mu buryo buhuza abantu benshi nkuko twari dusanzwe tubahuza benshi cyane umwaka utaha ikintu gikomeye cyane abanyarwanda bakwiye kumva ni uko ubutwari si imyaka ubutwari si amashuri umuntu yize ubutwari si ubutunzi umuntu afite ubutwari ni umutima ariko ubutwari ni uburere ni ukuvuga ngo buri muntu wese ashobora kuba intwari yego siko bose bazitwa intwari z'igihugu ariko bashobora kuba intwari mu byo bakora mu buryo bwa buri munsi kuko bijyanye n'umuco n'indangagaciro yari isanzwe mu muco w'u Rwanda muri za ndangagaciro remezo nk'uko zemejwe gukunda igihugu guharanira ubumwe gukunda umurimo kandi unoze w'ingirakamaro kurangwa n'ubupfura izo ndangagaciro nizo zigomba kuranga intwari ubutumwa twatanga rero ni uko urubyiruko abakiri bato mu Rwanda rw'ejo bagomba kurebera gufatira urugero kuri bariya b'intwari z'Inyange yewe n'abandi bakoze ibikorwa by'ubutwari tuzi mu mateka y'u Rwanda byaba ibya vuba byaba ibya kera byatumye u Rwanda ruba u Rwanda rukabaho rugatera n'imbere abanyarwanda bakagira imibereho myiza ubukungu bukazamuka u Rwanda rukagira ijambo rukagira izina rukagira agaciro mu ruhando mpuzamahanga ngira ngo n'iryo somo rikuru rya mbere twakuramo ni urwo rugero rwiza bari urubyiruko bari bazi ibyabaye bari baturukaga mu miryango itandukanye bakomokaga mu miryango itandukanye ariko bagize uwo mutima wo kuvuga ngo twese turi abanyarwanda mu gihe abandi basabaga ngo aba nabo ubwoko ubu n'uburyo ari ubwoko ubu n'uburyo ariye bati twese turi abanyarwanda babisubiramo
abacengizi barabarasa abacengizi basohotse aho bajya mu mwaka wa gatanu batavuganye nabo mu mwaka wa gatandatu ko ni ibintu byabaye mu minota mike cyane nabo barababwira ati oya ntabaho tubari hano twese turi abanyarwanda nabo barabarasa babateramo za grenade harapfuye harabakomeretse hari n'abarokotse batagize n'igikomere na kimwe bakiriho numva rero icya mbere gikuru cyane ni urwo rugero rwiza ni amasomo dukuramo bigiye no mu murongo w'igihugu cyiyemeje wo kubaka igihugu gifite ubumwe kitavangura nta vangura iryo ari ryo ryose nta karengane ariko kose ariko umunyarwanda mbere ya byose ni umunyarwanda intwari zahozeho kuva na kera n'uyu munsi zirahari n'ejo n'ejo bundi zizaboneka no mu gihe kiri imbere intwari zizaboneka zizabaho kuko nanone ubutwari hari igihe tuvuga ubutwari abantu bakabirebera ku rugamba urugamba rw'amasasu bakaburebera mu bihe bibi bikomeye nk'ibyo birimo kuba bakwicwa ariko ubutwari bushobora kugaragara no mu bindi bikorwa bituzanira imibereho myiza bituzanira iterambere bitari urugamba uyu munsi turavuga ngo coronavirus virusi ya corona ubu tugize dutya tugakanguka mu gitondo tugasanga umunyarwanda yatuboneye umuti yatuboneye urukingo umuntu yaba ari intwari koko twareba za kriteriya tureba ibiranga intwari byose tukabiha amanota ariko nta cyabuza yuko twabona intwari muri abo bantu yenda batuboneye umuti wa coronavirus cyangwa batuboneye n'ikindi kintu cy'ingirakamaro ku banyarwanda icy'ingirakamaro ku batuye isi intwari rero zizaboneka zizahoraho nicyo gituma tugomba kurera tugatanga ingero nziza abantu bagakura bafite koko izo ndangagaciro zizatuma tubona intwari nyinshi ngira ngo ku nzego zose ku nzego zitandukanye z'igihugu amaze gushimirwa ni benshi cyane ariko ku rwego rwacu ibijyanye no gushima ku rwego rw'igihugu uru rwego rwa ceno rushinzwe intwari z'igihugu imidari n'impeta by'ishimwe rukora ubushakashatsi rwarangiza ubushakashatsi bwamara kwemezwa ku rwego rwa ceno raporo ikoherezwa mu nzego zidukuriye nazo zigakora ubundi bushakashatsi abantu rero bakaba bagenerwa amashimwe atandukanye bakaba bashyirwa mu rwego rw'intwari muri kimwe muri bya byiciro bitatu dufite by'intwari imanzi imena n'ingenzi bakaba bahabwa impeta y'ishimwe mu ruzungu twita umudari w'ishimwe impeta z'ishimwe zemewe kugeza ubu ngubu zigera kuri zirindwi hari abantu rero bamaze gushimwa mu nzego zitandukanye hari n'abashimwe ku rwego rw'igihugu bahawe zimwe muri izo mpeta twavugaga hari n'impeta zitaragira uwo zihabwa ariko tumaze gukora ubushakashatsi kandi burakomeza ku buryo twibaza ko abantu bazagenda bashimirwa bazagenda biyongera